inzego zo urwego rwari rwo rwose waburimo iremera ibyishimo wowe ubwawe iremera ibyishimo uko bimeze kose unashimira imana bagakuhumeka yarakora ijana ku ijana ibyivuga ni ukuri abantu barababaye nase ni umubeshye ngo abantu ntabwo bababaye abantu bavugana kuri WhatsApp ku buryo n'inzego zibishinzwe bazica mu rihumye ruswa ikajyamo hakaza n'ikimenyane buriya nuko ngenda mbivuga abantu benshi bakambona mukundi hari n'ikindi kintu batitonze gishobora kumera nka apartheid mu Rwanda kirahari nacyo ukabona abantu bafite ukuntu bagenda bakironda bakigira igikunda ahantu undi yabamenyeramo bagahita bahindura ururimi mama y'imana darawe ugera bagahindura ururimi rwose wowe ntiwongere kumva ibyo barimo kuvuga ntubukikikira byaba ariko haba ari mu rwego rw'imiryango haba ari mu rwego rwa politike haba ari mu rwego rw'igihugu haba ari mu rwego rw'isi kubabarirana nicyo cyonyine kizadukiza nitutabishobora nyine ubwo twitegura imibabaro nitutabishobora ngo tuzanywe iki ngo tuzambare iki buriya burabyo we ntariya Salomo yabaye mu kirere ariko ntabwo yigeze arimba nkabwo imana itunga n'imishwi kandi muruta ibishwi byinshi imana abantu bavuga ngo barababaye raporo zikagaragaza ko bababaye hari byinshi yahishe mu mitima none bakagira cya kintu cy'uko bakabyihezamo ariko mumenye ko ibihezemo birabora ugasanga kwirimba indi gushyingura ukambaza amakuru ntabwo wabonye abagore hano ibyo bari gukora arazunguruka kino kigo akakizunguruka inshuro utamenye umubare agenda avuga amagambo arimo aravuga iki arikuvuga ya yandi babandi bavuze bazenguruka zanguta ziye ariko zikarinda aha buriya rero uriya afite amahoro kurusha wowe ujya mu nzu niba koko ari wo kutishima si byo niba ari wo kutishima byanze bikunze buri muntu ku giti cye aziremera ibyishimo urubanza rwa ndimbati ruramukobwa rarukurikiye aho rugeze nyuma y'aho rwari rwawe urubanza none ni iki se buriya hari abari ariya ni imishyikirano buriya baracyari mu bintu by'amaperereza amaperereza kandi afunze iminsi 30 y'agateganyo iminsi 30 y'agateganyo nko se kugira ngo nyine bakore iperereza ariko deje ubufunzi buriya niyo yafungura ariko yafunga nyine akabanza yumva ibyo yakinishaga erega njyewe buriya abantu benshi babanje kunyumva nawe bumva ameze nk'aho nshyigikiye ndimbati ntabwo nshyigikiye umugabo usambanya umwana icyo ni icya mbere sibyo nubwo nagaragaje ko abagabo benshi bagiye bafite ibibazo bituma bajya muri icyo kintu cyo gusambanya abana sibyo ariko nanone nubwo nishyigikiye umugabo usambanya umwana ntabwo nshyigikiye yuko n'ibiramuka bibaye bikemurwa muri buriya buryo bwo kujya gufunga abantu bakuzwa amagereza muri se buriya bafunze bangahe ugereranyije n'ababikoze bangahe sinye kuri njyewe aho numva nza kukubaza cyane uza no kukubwira amategeko uburyo ari gukemura ibibazo byo mu miryango kuko hari abavuze bati cyazira yari aferi yo mu miryango nanjye niko navuze ko byagombaga kuguma mu muryango umwana akarerwa abana kwanza ni babiri abana bagahabwa uburere umugore wa ndimbati urabona ko nawe ubu warababaye yabuze umugabo we nubwo bwose utamenya ngo abantu basanga abanye bate ariko ikimuga kiruta igituro nubwo aba wenda atari adapfuye sibyo ariko umuntu muri kumwe nubwo mwamuterana amagambo cyangwa nubwo mwamutumvikanije ijana ku ijana cyangwa nubwo yaba guca inyuma cyangwa nubwo byabije sibyo ko hari ikintu kiri mu muco w'abanyarwanda uriya muzungukazi wamuca inyuma ukabyara hanze impande aho ariwe akakurukaho kuri gereza niko byibeshya abanyafurika dufite umuco wacu twakagombye kuba tubungabunga tukawushakamo ibyiza biwurimo sibyo kurusha kuwusenya kuko impamvu kuwusenya biza kubyara ibibazo ni uko uyu mukobwa bizarangira atewe inda ayiterwa ari umwana ayiterwa n'umugabo wawe wowe uri umugore mukuru utangire guhangayika wiriya mwenda we wirukanka inyuma y'umugabo wateye undi mwana kandi byarashobokaga cyane yuko muri abagore babiri mugasigasira ubuzima bw'umugabo wanyu ntajye kujya gutera umwana w'abandi ariko kubera ko abagore nyine babwiwe ko ngo sinzi ntabwo mbizi umugore utekanye mu rugo ni uwihariye umugore utekanye mu rugo ni uwihariye umugabo se gute ahubwo ntabwo ubundi kibazo ahantu kivukira ni nk'ahandi usanga wenda umugabo aguca inyuma akajya gushaka indaya akayiha menshi akaba ari wowe urwana n'amasogisi ye
akaba ari wowe umenya ibiryo arya, akaba ari wowe umenya uburiri gusa, kandi umugabo buriya reka nkubwira, umugabo nameze nk'inka y'ingwe kumwitaho. Ubu ntagahamya kwita ku mugabo ngo nzapfe kubishobora. Ubungubu byansaba, ubu byansaba izindi strategi no kongera kubyiga no kongera kwita ku mugabo. Uzi ukuntu umugabo atera stress, uzi ko umugabo atera stress kurusha umwana. Umwana se ko umugabo uriya saa moya ugahita umubwira ngo jya kuryama kandi ukaba urimo ubwakabyumva, umugabo agataha saa sita z'ijoro cyangwa saa saba ahita anakubaza ngo uri gukora iki cyangwa wakoze ibiki n'ibiki cyangwa wagize gutya. Nge mana yanjye, ubwo uzi umugabo ushaka kugira umugabo akajya akubaza ngo wowe wavugiye kuri YouTube ni ibiki, wowe wavuze ntabwo ngo umugabo ni ukuvuga ngo wakagombye kuba umugira, mukamufatanya muri babiri, mukabungabunga ubuzima bwe. Dore abagabo ni n'abakeya, niba navuga ko ari bakeya sinzi, hari n'abo tutabyemera ngo asimbize, ariko njyewe mu mibare yanjye no muri viziyo yanjye mbona ko ari bake. Mukabungabunga ubuzima bwe, mukamurinda kujya muri utwo tuteja n'utunyogwe azajya kuzira ngo ajye gufungura cumi n'ingahe. None umukobwa ejo bundi yongeye kumvikana muri media aho yatangiriye n'ubundi avuga ngo azamusabira imbabazi, rwose nta nubwo yumvaga ko biri ari ya se ko yatumye kiriya kibazo kitakiri icye bwite, cyaramaze kuba icya leta n'abaturage. Uriya Ndimbati yakoreye icyaha sosiyete, amajwi y'abasaba akaguma afunze asazayacayeho wagize agira ngo niyo twaza tuka iki amajwi arifuza ko afungwa bari muri cya kintu nakubwiye cya jenda. Ubwo se bari muri jenda barazirikana bari abana, bari muri jenda barazirikana bari abana, nyine niba ngombwa bazanakotiza banabafasha batabikora, babikora bajya kurera bari abana cyane aho bari kubamenya barabana iki iri imiryango iharanira uburenganzira bw'abagore izafasha uriya mugore, ariko Ndimbati atagumemo nibiba ngombwa bazanashaka na leta. Ariko ubundi ni uko abantu bajya bagira, kuko wenda abantu batabishyiramo imbaraga, ubundi leta yakagombye kujya yita kuri bene bariya bana, ibifasha ababyeyi babo ikabafunga ku bw'icyaha, kugira ngo uburenganzira, kugira ngo amategeko yubahirizwe, sibyo, kugira ngo n'ayo masomo atangwe ku muryango nyarwanda. Urumva, ni ukuvuga ngo hakagombye yo kubona substitute cyangwa se igisimbura ibyo uriya mugabo yatangaga. Barabikora se? Bazabikora? Ntabwo babikora nyine, ariko ubundi mu bindi bihugu babikora bitanagombeye ngo ni uko uriya mugabo ngo yafunzwe cyangwa ngo ibiki. Bazabikora ukwezi, bazabikora umwaka umwe, ariko bari abana barabyemerewe, bari abana ntihazabura n'umuryango nterankunga ubikora. Yewe ndabikubwiye, kandi imiryango none se ziyo bita sosiyete sivile ni iki? Basi habura n'urusengero rubikora, urumva, n'abari abafeministe bonyine bazifatanya babikora. Rero abafeministe bo barabikora ko nyine aribo bafite iyo miryango bakayita ngo nidaharanira inyungu. Ariko reka twigarukire kwanza, nini ntabwo tumiye abaganirize none ziriya mbabazi z'uriya mwana w'umukobwa urukiko ntirwazihe agaciro? Ntabwo rushobora kuzakira. Ego ko mana yanjye, urukiko se rwazihe agaciro? Rukiko rwazihe agaciro ari uko wenda bigaragaye yuko wenda se ko myitwarire ya Ndimbati muri gereza se sasi, ntabwo nzi neza amategeko ngo menye impamvu nyoroshyacyaha yakorohereza Ndimbati cyaha, cyangwa ikindi wenda aramutse yisubiyeho akavuga ati ntabwo yamfashe ku ngufu, nta nzoga yanywesheje, kuko buriya ntabwo afunzwe kubera bari abana, afunzwe kubera gusambanya umwana utarageza ku myaka y'ubukure kandi akamunywesha n'inzoga. Uriya mukobwa rero niwe yiteguye gusabira Ndimbati imbabazi, yiteguye ko ashobora no kujyamo nawe kuko aho ngaho. None ntiyagiye ku isimbi kuvuga ibitari byo, ariko rero nkibaza ubucamanza bwo mu Rwanda ubundi bumeze gute? Buhita bukurikirana umuntu kubera ibyo bwabonye muri social media, bazi gute se n'uriya mukobwa atari ari gutwika? Ushobora kuza hano ndatwika nkavuga ati ngiye mu bwiza rero mureke ndabwiza, cyane cyane ko adufaranga ba diaspora baduha, urumva,
Tuna dufaranga duca muri tuca muri komantere duca muri world limit na yo warababaye DC noneho nkahitanza nkavuga niki cyane yaraje afata ukuguru kumwe gushyira kibagabaga ukundi kugura gushyira inyamira yari yanziritse enesha yanarasheje karuta makongo kandi yari yabanje meza akiri yabanje meza inzoga ngaga mbona yose nukoka kandi kumbi kumbi ari cya kindi cyadutse ngo yakitse nk'igihe kiriya mpaye nyine hanyuma b'abacamanza na Rid bagahita bakavuga ati icyaha hano cyarabaye icyaha cyarakozwe si byo ibyo bintu mu by'ukuri abantu babisobanura bati kuki batareka ariko rero ni byo none se nyine ngo warangoma ngo Ndimbati araburana n'ubushinjacyaha urumva ntabwo ari kuburana n'uriya mukobwa kuko uriya mukobwa ntiyamureze uriya mukobwa yatanze ikiganiro nyine yitwikira hari cyangwa se nta nubwo ariko navuga ko yitwikiraga ahubwo iriya cano nyine ifite yamaze gufata editorial line yo kumera nk'iyakira amarira y'abantu kwakira amarira y'abantu we yaragiye asuka amarira nk'uko abona n'abandi bayasuka nkuko abyivugira abayasutse bagiye nkuko abyivugira ntabwo yari azi ko bizagira iriya ifeso yamukoresheje ikiganiro kuko atamusobanuriye ati rero ibi bintu nubivuga gutya bishobora guteza ingaruka izi n'izi n'izi urumva ni ikibazo ariko nyine nubona abantu barimo kuvuga ngo bagiye ikuzimu ntabwo babona bazavuga ngo uriya nawe aba ari gutwika uko kuntu ajya ikuzimu ntabwo tuba turi kumwe na cyangwa nta nubwo abasha kubisobanura neza si byo ntabwo abasha kubisobanura neza ariko abajya ikuzimu barahari bajyayo ariko ntabwo wahita ujya gufata uriya muntu ngo ngaho ngwino usobanure ukuntu ajya ikuzimu umworaho ko yabivuze kuri cano ubizi gute se ko yabivuze wenda yitwikira ariyo aruvuze ngo inzira imushoboka yuko bidahuse iriya mbabazi zakora umuti nuko yagenda akavuga nuko yagenda akemera ko ibyo yavuze yabeshye akavuga ati njyewe n'igihe navukiye nubwo ku ndangamuntu bigaragara hari kuriya ariko ndabizi neza ko navutse mbere yaho ntabwo ndi umwana ikindi nta nzoga yampaye biriya byose kwari ukugira ngo nishakire viyuzi ntabwo si viyuzi na nyine nakoze ikiganiro nshaka kukiganiro niko Ndimbati yabivuze ko aribwo buryo ngo bakozemo ikiganiro bagira ngo babashe gukomvenka abantu bamufashe niba rero ariko bimeze none nk'ubu ngubu ko nta wamenye bagiye baracyari mu gukusanya ibimenyetso babibuze bakavuga burundu bakagaruka bati turabibuze ubushinjacyaha bugatsinda ubushinjacyaha bwatsindwa gute se nk'abana bada ubushinjacyaha nibwo burega kandi bugomba kuzana ibimenyetso by'icyaha aba ari amahirwe ya Ndimbati nyine kubera ko mu by'ukuri niyo bavuga yuko ngo hari rogi yamujyanyemo iyo rogi ikaba yarabuze si byo bakaba bavuga yuko hari uburyo uriya mukobwa yanyweshejwe inzoga akaba atabasha kubipuruva ngo abigaragaze ariko na kiriya cy'imyaka nacyo wenda bikazagera bakaboneka ibindi bimenyetso byemeza ko yavutse mbere yaho ko mpamvu ngo yavukiye no mu rugo byarangira nyine Ndimbati bamurekuye ubundi akubahiriza inshingano zo kurera urubyaro natwe rero nibyo twifuza njye ntabwo nifuza umuntu ufungirwa buri cyaha kandi gishobora kuba cyaba seri y'umuryango bigakemuka ntabwo njyewe nshyigikiye yuko umuntu ajyanwa muri gereza ngo yanga yateye inda kubera se iki nagaruka rero aka kantu kabaye bafungishanyije Ndimbati ati yari indaya nakuye ku muhanda ariko birashoboka ko yari ay'umuburanyi
nagaruka nyine nagaruka nyine azababarire nagaruka azababarire atitaye azababarire nuko imana nayo tubabarira inshuro tutazi mubari ariko abana bazakora babona muri media se yaravuze ko nabana abana nibo kubona bazabisobanurirwe nabo bababarire yego ubundi kibazo kivuka kibazo gituma ibibazo bihora ari uruhererekane budashira kimeze nk'ikigozi igihe waragikururana ntabwo abantu bababarirana niyo bababariranye bababarirana rubyanye babeshwa babeshyana ariko ntabwo ndimbati afite impamvu yo kurwara inzika uriya mukobwa ngo yaramufungishije ute se abana bo mu gihe se yabahezeyo ntabwo bafite impamvu yo kurwara nyina inzika se wapi ngo yafungishije kareka na mpamvu na ubundi ibintu byose n'iyi si n'abandi bantu bose ndababwira iyi si kugira ngo ikorohere ubuzima ubemo ubashe kubushobora nuko uziyigisha ikintu kijyanye no kubabarira umuntu akaguca akaguru ukamubabarira umuntu akagutema ukuboko ukamubabarira umuntu akaguhemukira ukamubabarira akakubuza kwiga ukamubabarira akagutera inda akakubwira ngo yikuremo ukabikoreshwa n'ubujiji ukamubabarira nawe ukiyabarira ukazabura urubyaro ukamubabarira ukazasaba imana mu bundi buzima ikazaguha abana benshi cyangwa akubwira ngo babyare nzagufasha kubarira akakwihakana akakwihakana ukabarira ukamubabarira niko bimeze nicyo cyonyine kizadukiza haba ari mu rwego rw'imiryango haba ari mu rwego rwa politike haba ari mu rwego rw'igihugu haba ari mu rwego rw'isi kubabarirana nicyo cyonyine kizadukiza nitutabishobora nyine ubwo twitegura imibabaro nitutabishobora twitegura imibabaro tuyigumemo ubudashira za raporo z'abantu batishimye none se ubungubu twishima kubera ko turi abakire ese bakubwira ko abantu batishimye kubera ko ari abakene ntabwo ura reka nkubwire ntabwo urafata nka moto cyangwa imodoka yawe ngo uyatse ugende ugere niboye uhagarare harahaza areto kicukiro urebe hakurya amazu ukuntu ameze uhagarare samuduha urebe busanza uhagarare nyarutarama urebe kibagabaga uhagarare hano wari wahagarara hano bita ku irebero ukareba hakurya za nuza za mumiduha ubona ukuntu u rwanda rwubatse abantu barabuzwa n'iki byishimo niki kibabuze ibyishimo ni ugushaka ibya mirenge ni ukurya ntibanyurwe kandi hari igihe batanaryaga namba si byo niba wabonye ibihumbi byawe ijana ukishyura ubukode nyingi ntagusohore urabuzwa n'iki byishimo ni ukwikorera imitwaro si byo ukikorera imitwaro yawe ukikorera n'iy'abandi uretse kwikorera iy'abandi niba ushaka kwikorera imitwaro y'abandi reba umuntu uri hirya yawe ushonje umugaburire ntutangire guhangayika ngo use ngo nindi mwana ngo use ngo ejo ngo ngenzarye iki ibyo ni byo yesu yabwiye abantu yarababwiye ngo ntimukiganyire ntimukibaze ngo ejo muzarye iki ngo cyangwa ngo tuzanywe iki ngo tuzambare iki buriya burabyo we ntariye salomo yabaye umukire ariko ntabwo yigeze arinda nkabwo imana itunga n'imishwi kandi muruta ibishwi byinshi impamvu abantu bavuga ngo barababaye raporo zikagaragaza ko bababaye hari byinshi bihishe mu mitima noneho bakagira cya kintu cy'uko babyihezamo ariko mumenye ko ibihezemo birabora ugasanga ku irimbi ndi gushyingura ukambaza amakuru mpagira karimera ntabwo wabonye abagore hano ibyo bari gukora arazunguruka kino kigo akakizunguruka inshuro utamenye umubare agenda avuga amagambo arimo aravuga iki ari kuvuga ya yandi babandi bavuze bazenguruka za nkuta ziye ariko zikarinda aha uriya rero uriya afite amahoro kurushaho ujya mu nzu ukicara ugatangira kumedita ku bantu bakwiciye umwe niwe uyafite cyangwa aho bagahinduka arayafite cyane kuko araza akabibwira bino biti araza akabifata bya bindi byose byari bimurimo akazenguruka bino biti akabibwira nanjye niko nkora ndagenda ngahagarara ahantu biti batsindara ubutayu buhari nkabuzenguruka
ibibazo byose mfite nkabibwira buri aho tananyira ngataha ndagera mu rugo nye ku maso nye ku muriri nye no ku mutima nganiriza abana neza mbabwiye bana banje inzira ndi nizi muzazinyura uwasigaye mu rugo were hari muri inshuti zarabuze ntawo kwizera inshuti zarabuze ntawo kwizerwa atangire yumve YouTube zirimo ibintu bibi biyobya iyi mukandikanye yumve ibindi bimugorofanye mujyane gire ajye muri bibiri aho kugira ngo ashake indirimbo ya Dawidi ashake indirimbo ya Salomo aho gushaka Zaburi ashake ya Salomo y'amaganya ya Yayeli ajye mu maganya ya Yayeli wapi ishimwe uko bimeze kose inyuma yawe hari abari hasi yawe bifuza kumera nkawe kandi uwo hari abantu baguhemukiye wibabarire kugeza no ku makosa wakoze nimugoroba ubwo icyo ni igihe cyatambutse kidashobora kugaruka ariko bamubwiza rero uri kwirengagiza ko iyi raporo bayikora bashingiye kubaza umuntu ngo ufite amahitamo y'uburyo ubaho muri ingero z'abantu batanu badafite amahitamo y'ikindi bakora muri ubwo buzima barimo nta mahitamo dufite sibyo n'ibyemezo turabifatira sibyo rwose ibyo ngibyo ntabwo mbihakana n'ibiciro biraduga saa sita na nijoro mugane n'abarundi sibyo n'imibereho amafaranga ari mu minwe y'agatsiko gatoya k'abantu kuri ino si ni ukuvuga ngo hari uburyo nyine sisiteme ya kapitalizime yabikoze amafaranga yose yirundira mu mitwe mu ntoki z'abantu bamwe abandi bakisanga ntacyo bafite noneho bikarangira n'ibyo wari utunze ube muri kubyamburwa ariko se ko dufite bibiliya irimo umugabo witwa Yobu waba uzi ibintu byamubayeho akamburwa kugeza no ku magara ye icyo yasigaranye ni umwuka gusa aho uwo yahumekaga ntabwo nzi neza niba Yobu yarabayeho nta n'ubwo mbihagazeho ariko ni urugero rwiza rwagufasha kwihangana ugatuza mu bibazo byose waba uri gucamo kuvuga rero ngo abantu ngo bahitirwamo ngo bikabaviramo kutishima njyewe ndifata nk'ubutesi uti kubera iki duhitirwamo ariko ntabwo banye abana barimo gutunganya uno mugezi hano bari bafite akayunguruzo bari kugenda bayungurura barobaga nagize ngo bakoraga bariyanyu by'amacupa reka tuvuge ko barobaga ariko urabizi neza ko muri kino gihugu hari ukuntu isuku ibungabunzwe ku buryo ahantu hose uhagera ugasanga hari clean sibyo ngaho noneho imibiri ya suku sana utaririyeho n'undi ntacyayanduza nise tuvuge yuko kuba dufite isuku bisobanuye ubukene ntabwo ariko nyine mbibona kuba dufite isuku ntabwo bisobanuye ubukene ahubwo bisobanuye organizasiyo none iyo organizasiyo niba hari abantu bayifata nk'ikintu kibatsikamira cy'ikibazo gituma batishima ntibabajyane nko muri za nko mu bihugu ntavuze nari ngiye kuzivuga izo bihugu kandi abantu bariyo nyambona amafoto utubona ahantu gutya atari n'inyuma y'umujyi turi hagati mu mujyi ugahita ubona ibintu ikintu cy'ikirundo cy'imyanda cyuzuye sibyo hari hasi noneho n'abantu bishimye bahumeye kuri uwo mwuka hari n'abantu bishimye ariko hano njye ntekereza yuko ahubwo twakagombye gushima ibyo dufite ni ukuvuga ngo abantu benshi bagorwa n'uko buri gihe ahora araramiye ibiri kure ye atabasha gusingira ibimuri hafi ngo nabyo abyishimiye noneho akababara ariko niba koko ari uwo kutishima sibyo niba ari uwo kutishima byanze bikunze buri muntu ku giti cye aziremera ibyishimo reka nguruke harushaho kunyumva mvuga gutya agatabura ati mugwiza nawe usigaye warawuvugira uvuga nka ba bandi bahora basigiririza njye ntabwo nsigiririza reka mfate urugero rwa mwarimu nahoze mbona umwarimu uvuga ati rwose niba twigira ikibazo tutari twajya mu mihanda ibyo avuga nibyo ariko se tuvuge ko nta mwarimu wishimye
uzi kurenzaho ubu nta mwarimu wishimye ubazi kurenzaho byishimo ni individuel kandi byishimo ni amahitamo urumva nubwo bwose mwarimu ahembwa make nubwo umusekirite ahembwa make nubwo umukirina ahembwa make nubwo ari n'umushomero udahembwa nayo make ariko ushobora gusanga yishimye cyane bitewe n'uko we yamaze kumenya ko ibyishimo bye biri muri we kandi bimuturukamo kandi kari inyungu ze bwite noneho nibyo nahoze nkubwira irinde kwikorera imitwaro y'abandi udashoboye kwikorera niba nari muri guverinoma mbashe gukemura biriya bibazo by'abari abantu niba nari muri kabineti nkaba ntari umudepite ngo mbavuganire nimubongerere umushahara gutya na gutya na gutya ntabwo ibibazo byabo mbyirengagije ariko nanone singiye kubifata ngo mbyigerekeho bize kunsikamira kandi nanjye mfite ibyanjye si byo noneho nimara kubifata gutyo ndafata bya bindi byanjye nabyo mbirereho ariko ne kubigumisha amaso kuko kubigumisha amaso iteka ryose nicyo kituzirika abonye indogo baziritse ku ntebe ya plastike ubwenge bwayo buri ku mugozi yiziritse ku ntebe ya plastike kandi yashobora kuba yava kuri wa mugozi yakurura wa mugozi ugakura ari ntebe ya plastike ikigemura ikava ahandi ariko kubera ko yoza amaso kuri ya ntebe ya plastike ntabwo ihava izi kuziritse rero ni abanyarwanda nabo nabagira inama inzego zo urwego urwo ari rwo rwose waba urimo iremera ibyishimo wowe ubwawe iremera ibyishimo uko bimeze kose unashimira imana bagakuhumeka ya raporo ndayemera ijana ku ijana ibyo ivuga ni ukuri abantu barababaye mbese ni benshi ngo abantu ntabwo bababaye abantu barababaye ku mpamvu ariko niyo mpamvu nyine mbagira inama buri wese yishakira ibyishimo yiremera igitwenge muri we ntabwo dukuraho ntabwo dukuraho responsabilite ya leta yo gukora ku buryo ikorera mu nyungu z'abaturage b'abanyarwanda noneho bikagabanya abantu batishima kuko abantu nubwo bwose nubwo ndi kuvuga ngo hari abantu batishimye kubera ko aribyo bahisemo ariko ku rundi ruhande simpakana ko hatari abantu koko batishimye ariko abantu batishimye ntibashake impamvu 99 zo kwishima impamvu imwe bafite yo kutishimira ahita ivaho kubera ko inesi ntabwo turi muri paradizo turi ku rugamba niko nabivuga ariko urwo rugamba rugukomera cyangwa rugakorora bitewe n'uwuriwe buri muntu kuko hari n'ufata rwa rugamba agahita rugira akantu k'agakino akavuga ati no sitanje se tuwa joroje kandi niko nuko bimeze ntacyabihindura none ahangaha noneho rero reka ndebe iruhande rwanjye ndebe hepfo ndebe haruguru hari abantu ibyo aribyo byose babaye kundusha byose biterwa n'iki kwihugiraho nanone umuntu yihugiraho ukagenda ugasanga babarwa n'uko ari umuceri utagira imboga hari undi wabuze n'uwo muceri umuntu yihugiraho akihugiraho kubera ko itike y'indege ye yaba egisipayadi kubera korona kandi hari undi uri hariya noneho wabuze na minerivare y'umwana we undi akihugira ko none yabuze minerivare y'umwana we akiragirwa ko hari uwamubyaye wari uwamubuze hari uwabuze umwana nitwiga gutekerezanyaho ngewe nkicara nkareba ikibazo ariko nkimajine iki kirenze nkasabira ahubwo wawundi ufite ikirenze cyanjye n'imana izankunda izanyumva izavuga iti ngwiza nubwo ari hariya ntabwo ahangayikishijwe n'ibintu arimo ahubwo none se ubu ushobora kubabazwa n'uko uri mu bukode akirisitu ubukode urabasha kubwishyura si byo hari utabasha kwishyura ubwo bukode hari ahantu twagiye mu muganda dusanga umuntu asasa munsi y'igiti mu gishanga aragenda agasasa harimo na supaneti n'agasafuriya ataha nimugoroba avuye ku kazi agapfunyura utuntu twe mu gihuru akaryama akaryama mu gihuru agashyiraho umusitikeri agateka niba yiyaranje agashyushya amazi sinzi uko bigenda hari hari agasafuriya ariko nta mashyiga twabonye ushobora kuba bakashagutse ku byo nyir'inzu yafatiriye abantu bafatirirwa ibikoresho byabo mu mazu bakodesha babuze ubwishyu nyirinzu akaza akabara akagusohora igibaruwa agasaguka ku gasafuriya ugahita ukajyana mu gihuru warangiza
Jonathan kubera ko ufite amafaranga urimo kwishyura ubukode bw'ibihumbi 200 ku kwezi ukarira uti ndakwa mu ndava mu bukode gute washimye imana ko nafuri kubona washimye imana yuko kiriya gihe abandi barimo kwibaza ngo yari igihe imvura ikuba abantu bose bakirukanira mu mazu harundi uhita afungura umutaka akaba ariwe yitwikira imvura irakubye wafungura umutaka abandi bari kwirukira mu mazu barangiza ngo nabo ntibishime barangiza ngo ntabwo bishime ubu mu rwanda kandi kitangaje zajya kureba ejo bundi hari umugore ngo wapfiriye muri gare Nyabugogo bari bamuvanye mu bitarahari yatise none abantu bakusanyije amafaranga yo kumufashaza bari bo babazunguzayi ba Nyabugogo nibo bayakusanyije mu buntu bwabo no kuba biyoreye muri icyo kibazo cyo kuba ari abazunguzayi ariko sinzi na nakiti ikibazo nyine ntabwo bafite ahantu ho gucururiza ntabwo twumvise abantu bo muri amaduka ya Nyabugogo ko aribo bakusanyije ubufasha bwo gufasha uriya muntu ahubwo ubufasha bwakusanyijwe n'ababungana ibicuruzwa ku ntoki birirwa bakwepana na polisi aha rero niho haje terimina umwana w'imana uwo ari we n'umwana w'umwijima uwo ari we ntabwo mu by'ukuri niba nakubwira ngo abanyarwanda barababaye uzasanga ahubwo abavuga ko bababaye uzasanga ari n'abafite n'ukuntu banabayeho niba utarunatse cyangwa umuntu ni umukire ariko susize ni ubungubu ikamyo zanjye ebyiri rwanda reveni ibiki n'ibiki wongereye umusoro taje yanjye wakwitonze ejo bundi uzabura nabo ubigingingira ubibaha kubabwira uti nimufate mu byijyane ariko mbona amahoro hari igihe kizagerewe ubirebe biragusesere buri cyo bimaze ntacyo bimaze kubera iki kuko mu by'ukuri icyangombwa gikomeye cyane wakagombye kuba ufite ni amahoro none wayabuze usengera ujye navuga ngo abanyarwanda wenda hari n'inzego zishinzwe zizabidufashamo abantu bige kunyurwa bige gushyira mu gaciro bige ku hariya ngo barebye ngo babaje ngo ibihe bibazo bindi bo hari barebaga ko mu gihugu harimo ruswa bakareba ko ese ufasha abantu bangana iki uherutse gufasha umuntu ese ufite hari uburyo uhitamo kuko waba uheruka kubona akato uheruka guha andi ariko ni ibyo ngibyo nibyo nibuka ariko ni nke ngo ruswa mu rwanda hari ruswa uri kumva ihishe irimo komporotisime yatanje abantu bavugana kuri watsapu ku buryo n'inzego zibishinzwe bazica muri rumwe iyo ruswa ikajyamo hakaza n'ikimenyane buriya nuko ngenda mbivuga abantu benshi bakambonamo ukundi hari n'ikindi kintu batitonze gishobora kumera nka apartheid mu rwanda kirahari nacyo rero ukabona abantu bafite ukuntu bagenda bakironda bakigira igikunda ahantu undi yabamenyeramo bagahita bahindura ururimi mama y'imana ntarawe ugera bagahindura ururimi rwose wowe ntiwongere kumva ibyo barimo kuvuga ntubukishyikire byaba ariko urumva abanyarwanda bashyiramo silenge ni icyongereza bakurutsa n'ibyo ibyo bavugaga aho bavuye aho bavuye wenda tuvuge ndetse ntabwo uzi ko mu rwanda tugira ntabwo uzi ko mu rwanda tugira abantu bavuye mu bihugu bitandukanye ntibahita bakubitamo ibirimi byawe baturutse urabivuga nawe ukibura noneho bakaba baziranye mu miryango ibya apartheid gute umva sha none se reka nkubaze sibyo apartheid gute apartheid ni iki bundi apartheid ni ivangura ry'amoko ryigeze kuba muri afurika yotaho abazungu bakandamije abirabura none rero hari icyo kintu cyo kubona abantu baturuka mu gace runaka bafite ukuntu bitoranyije bakiharira inyungu z'igihugu ku buryo ushobora gukora urutonde ukavuga uti abantu bafite ibigo bikomeye bimeze gutya na gutya na gutya bifite igishoro iki n'iki ugasanga ni abo mu gice kimwe ugasanga abantu bafite
umutungo mwinshi cyangwa se bafite umutungo w'ubutaka nawe mu kindi gice muri mu gice kimwe bitewe n'uwa kigezemo mbere agahita ahamagara abandi gutyo gutyo none si uko ntabwo uri kubyumva rero agahita ahasigara abantu bazasigara bameze nk'inzige hari hasi bazasigara bameze nk'inzige hari hasi nagereranye n'ababirabura nyine bakorerwaga apartheid nacyo kitondere kuko utarinda gikururwa n'iki gikururwa n'ikimenyane gikururwa n'ikimenyane kandi ukuntu bitangira nonese niba unjyanye mu ishuri ukanyigisha automatikement nzigisha abana banjye sibyo nyuma y'imyaka 20 nzarangiza kwiga nkora akazi nshake mbyare nigisha abana banjye noneho niba uri mu ishuri automatikement nyuma y'imyaka 20 nzaba narize nzaba narabuze uko nigisha abana isuko ikintu kitarimo kumvamo nigisa bongo harazamo ikintu cyo kuvuga ngo hari favoritisme favoritisme ni uburyo bwo kubwitonesha igice kimwe gitoneshwe kizatonesha n'urubyaro rwacyo ikindi gice gihezwe nikimara guhezwa urubyaro rwacyo automatikement nyine urwo rangiye harimo ikibazo icyo kintu hari ukuntu ibintu bumwe yagikoramo hari urwego runaka ubona rwavuga ngo uru rwego nirufashemo ubundi kugira ngo ikintu nk'icyo ngicyo gikemuke ni uko devore kiba cyumvikana ariko ubu tuvugane kigaragara ko kinahari abagishinzwe byonyine babe bacyumva nicyo nshatse kuvuga ni ukuvuga ngo niba uhise ukomeza kuri mino bumwe esike ibyo bintu they understand barabyumva ubwo nyine nanjye nari nashatse ubu niba kikintu gihari kikaba ari ikibazo ni wowe rwego rwakigejwe ubwo nyine nawe urabyumva ikigejwe se ni ukuvuga ngo nyine nanjye nakubwiye ngo sibyo kugira ngo ukire indwara sibyo ni ukubanza ukaba konsiya ko urwaye indwara cyangwa se kugira ngo ukemure ikibazo runaka ni ukubanza ukaba uzi neza yuko icyo kintu ugifite icyo kibazo gifite none se mino bumwe icyo kibazo irakizi izi ko gihari izi ko hari abantu babujijwe kwiga n'urugero nuvuga mino bumwe ndahita numva abahigwaga n'abatarahigwaga izi ko hari abantu bahigwaga n'abatarahigwaga n'abahigaga ni abantu batatu hari abahigwaga hari ababahigaga hari n'abatarahigwaga jisite ariko nawe akaba adahiga ariko nawe bikarangira atarabashije kubona ayo mahirwe yo kugira yo guhabwa ubufasha runaka noneho nyuma y'imyaka 10, 15, 20 akisanga nta kintu nta oporutinite n'imwe yahawe uwo muntu niba nta oporutinite n'imwe yahawe bivuze ko nta n'ikintu azafasha urubyaro rwe sibyo nibivuga ko ntacyo azafasha urubyaro rwe bizarangira ari aho ngaho nyine ntacyo yishe nta n'icyo kijije bizahora ari muri kirasi y'abatishoboye ashobora kutaba muri kirasi y'abatishoboye sibyo ariko ntanajye muri kirasi y'abishoboye donka akaba ari aho ngaho adateje ikibazo ariko nta n'icyo ashobora gukemura kandi atari uko atabishoboye urumva neza ni ukuvuga ngo azaba aho ngaho nta kibazo ateje ariko atabasha no gukemura ikibazo kubera ko mu by'ukuri nta bushobozi yigeze ahabwa bwo gukemura ikibazo ubwo rero bivuze ngo wavugaga wenda ku batishimye n'ibiki abantu bashakisha ibyishimo wane kandi ibyishimo birashoboka birakunda kwishima birakunda kwishima birakunda kwishima birakunda ntiwishime nk'umuntu ushaka kujya muri comfort zone kuko nacyo kijya kiba ikibazo ntiwishime nk'umuntu uri bujye gushyama ubundi mu kinyarwanda tubyita kunyurwa amanuma niko babyita mu kinyarwanda ukanyurwa amanuma ntukomeze gushinga ngo ushakishe uri hahandi kubera ko uvuga uti kubera ko nariye hakaba hatariye ndashima imana bikarangirira uya nanone aho ngaho simpabemereye sibyo ariko nanone wikunda ko ari wowe ijuru ryaguyeho ko byagucikiyeho yuko byarangiye yuko ubwo utabashije ubwo umwaka ushize wari ufite inzu imwe umwaka ukaba urangiye ibiri ikaba irangiye itatu ikaba irangiye utarongeraho indi ko byacitse
uriya sosiyete nkunda gutanga urugero ku bijyanye n'umutungo n'imicungire y'umutungo nkunda kuvuga cyane ku banyamerika bagamerika nibyo bari bose ariko aho nkunze kugenda nsomanye na numva ibyo babamo ni abanyamerika nyine yose usanga baragiye mu kintu cyo gushaka gutunga byinshi ugatunga byinshi ugatunga n'ibyo udakeneye ukarunda amafaranga kuri konti ukarunda nayo udakeneye aba ukunda ngo hari abaherwa cyakora nyine abaherwa bo kubagira ni byiza kuko bituma batanga amadeni ku bakene bagafasha amabanki ariko kugira ngo umutungo runaka ugende wirindiwe ku muntu umwe buriya yari amakosa abatuye isi bakagombye kuba bafite sisiteme ibafasha gutuma ubaho nanjye nkabaho ni nayo mpamvu buriya tugira mwarimu uhembwa ibihumbi 40 tukagira na depite uhembwa muri miliyoni uhembwa mu mazeru n'amazeru zeru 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 zigira kirahi ni ikibazo buriya twinjiye muri sisiteme y'abo banyamerika rero ndimo kuvuga izatuma uzasanga hari umuntu ariko nta ntagera ukumva baravuga ngo aha ni kwa kana reka ndebe n'izina yenda navuga reka mvuge izina ritazwi cyane hano ndimo ndarebana n'igiti cyitwa umurinzi reka tuvuge ngo hano ni kwa murinzi wagera kimironko ugasanga ngo yari anamazi ya murinzi wagera kibagabo ugasanga ngo yari anamazi ya murinzi ku cyapa cya bisi nacyo cyitiriwe wa murinzi oya wenda icyapa cya bisi cyo biba byisa nkaho byikoze bitewe n'ukuntu yakuteye kuri ako gasantire bikagenda gutya ariko kandi ugasanga mu ntara ahantu ugeze nk'ahantu runaka bagahita bavuga ngo iriya ngo ni ifamu ngo ya murinzi navuze murinzi za ntabwo nzi umuntu witwa murinzi navuze murinzi nk'igiti kindi imbere gutyo ugasanga uwo muntu iyo yaryamye agasinzira azi neza ko hari abantu bari Nyabugogo bari Gikondo bari mu miduha baryamye badafite n'ahantu ho kurambika umusaya araryama akumva ibintu byose nitayara akumva biraryoshye akumva nta kibazo nibyo nigeze kuvuga no ku nsengero umuntu yubaka urusengero akabakura akamega cyacu akayishyira hariya ugasanga muri ruhuru riri hafi aho ngaho gutya abaturanyi babo baravuga bati noneho yamvura iraguye ubwo iguye iratemba n'abandi abana bakirukanka bakajya gutoragura y'abana bakabazana bakacumbikira ijoro rimwe abana nabo babyuka bahita bongera baterasa bigendera ariko rwa rusengero rwa rukinze imiryango mu by'ukuri aba bantu bumva bafite umutuzo wuzuye umutekano bumva bafite umutuzo wuzuye umutekano bakumva n'imbere ya nyagasani nibahagera bakumva bazahagerana ishema n'isheja no kumva baba baremereye bishimye mu by'ukuri ni ukuvuga ngo niba abantu benshi batishimye sibyo harimo n'uburyo umutungo ucunzwe ku buryo usanga umutungo w'isi Oxfam yigeze kubitangamo yigeze kubivuga muri raporo z'isi buri mu biganza by'abantu icyo gihe babivugaga 2016 bavuga ngo niba ntagikozwe ngo ubutunzi bw'isi ngo burajya mu biganza by'abantu 2 gusa ku ijana ku isi kandi icyo gihe cya 2016 icyo gihe mbabyuka Oxfam icyo cyegeranyo cyasohowe n'uwitwaga Winnie Byanyima sibyo niba rero 2016 byari bimeze gutyo 2018 2019 niyo kamera zimwe 2019 2020 korona ikadushyira mu mazu sibyo 2022 korona yadushyize mu mazu tubaho dusa nkaho tutarimo no guproduwiza kubera ibintu by'ingamba zo kwirinda icyorezo sibyo ntabwo ndagera kuri icyo cy'intambara iyo noneho niba barakubwiye yuko kiriya cyorezo cyatumye umutungo w'isi umutungo w'abaherwe bo ku isi
wikuba inshuro ntibuka neza umubare bavuze bisobanuye iki bisobanuye ko hari abantu hari hasi batindahajwe bakeneshejwe ubukire bwabo bwayoboye donc bwabaye nk'uko wafata wajya ahantu ugasanga umuntu yifite ikigega cy'amazi ugahita utoboraho umwenge ugahita ucomekaho itiyo warangiza ugashumura mu kigega cy'undi muntu nk'uko nk'uko ubundi biba bimeze ahubwo nibakubwira ukuntu nibakubwira ukuntu ingabo ngo zitwa kuro zayobeje amazi kugira ngo zitere umujyi nk'uko nk'uko nyine bimeze ubutunzi bw'abaturage bo ku isi burimo buragenda bukururwa kugira ngo noneho basigare aho bavomaga hakamye bizabyara isi hasigare huke kuvuga ngo iyo wagiye ugafata ikintu cyari gishyigikiye umuntu ukagikuraho kumurimbura biba byoroshye nyine nuko ushaka kuvuga abantu bakavuga bati uriya mugore avuga ibintu bibi ariko umugore avuga ibintu bibi binavuga birakarishye birakakaye ariko niko bimeze mujye mureka guhunga ukuri mujye mureka guhunga ukuri kuko urahunga ukuri si wowe uzaguhungira niyo bavuga ko bagomba kugabanya abatuye isi si byo bazakoresha iki niyo krize bazayikoresha niyo bavuze bati icyorezo nikigera muri afurika bazajya batondeka intumbi ku muhanda intumbi ntizihajye si byo nyiri kundeba kubera umubiri w'abanyafurika ukuntu ukomeye nonese umubiri w'abanyafurika uzananira inzara se inzara izaterwa n'iki inzara izaterwa na ya sisiteme ituma ubutunzi bwose bukata bukajya mu biganza by'abantu bakeya icyari kubakuraho cyitwa icyorezo kivanweho haze noneho ikindi cyitwa inzara kandi noneho kibakureho mu buryo bworoshye bigize kagarara ku cyorezo ariko noneho ukitwa nuza kirabashobora ni ukuvuga ngo umuntu wese ubu ngubu atangire areba ukuntu yiporoteja cyangwa se yitegure mu buryo bw'intekerezo mu buryo bw'ibikorwa akora mu buryo bw'imyumvire no mu buryo bw'ibikorwa by'ubugiraneza kuko buriya abanyafurika ikintu cyadufasha cyonyine ni uko abantu bareka ibintu byo amaselebrejeshesi bakabireka ibintu byo gukusanya ubutunzi bukusanyirizwa mu gafuka k'umuntu umwe mu gafuka k'abantu bakeya bakabigabanya buriya byari byatangiye neza niba bigikomeje simbizi ibintu byagira inka n'iki abaturage bakorozwa bakabona amatungo bagahinga bakeza noneho bakabasha kugaburirana ku misozi aho batuye nyabona kubuhikira ku mitumba bakabasha kugaburirana noneho babasha kugaburirana bagacika icyo kintu umukorana ashaka kudushyiramo cyo kuturangiza kigahita nacyo gihinduka neya kigahinduka zeru kubera iki kuko sisiteme ya kapitalizime irazi igatuma bajonata bose nka bajonata 60 bakora basuka mu mufuka wa jonata umwe bamara gusuka mu mufuka wa jonata umwe jonata umwe wo mu rwanda na jonata umwe wo muri congo na jonata umwe burundi na jonata umwe wo mu bihugu bagafata inote zabo bagatangira kuzijyana mu mifuka ya jonata uri i burayi kubera iki kubera cya kintu bita bankingi iki kintu bita bankingi gisigaye kiri na numerike buriya ni nacyo kintu kinini cyane kizakora ibintu bibi cyane bijyanye n'amakredi batanga inguzanyo zayo n'inyungu zabyo bikazajya bigenda bikusanya umuturage agasigara ubusa hariya hasi kugira ngo byose byikusanye bigende bijya mu mabanki urabizi ko zino banki komerisiyale ziba zigomba kugira banki zihereza zo hanze amasentro banki yandi akagenda agahereza amasentro banki yandi noneho bikarangira abaturage bo muri biriya bice babonye inguzanyo zihendutse bakabona bakanafashwa ariko ndetse muri korona ntibahembwa twebwe turi gusomya cyane kandi twagabanyije abakozi gusa se ahubwo n'abari badahembwa n'akazi kabo twagaragaritse n'ibiki byose kuvuga ngo
hakagombye gutangira kwigwa ikintu kizatuma dukontrekala sibyo dukontrekala iyi sisteme ikungahaza bamwe igatsindaza abandi sisteme nimara sisteme yakungahazaga bamwe igatsindaza abandi izatuma umukire abaho ariko n'abandi bari munsi ye uribura aho barabikora wewe barabikora usanga imishahara idasumbana cyane murere wa babikoze wabakoze ku buryo umuntu uri hejuru muri cadre zo hejuru agira amafaranga ahembwa ariko n'abamwungiririje n'abakora utundi tuzi n'abakora imirimo y'imbaraga n'abakora imirimo bagahembwa amafaranga atuma babaho atuma babaho atuma babasha gusevinga atuma bagira gute noneho bikarangira ubusumbane bubaye bukeye twebwe hano buri busumbane burabaho cyane bitewe n'uko nyine wagafasha yagafasha itafata n'itsinda ry'abantu bazajya bamugodokera bazajya bamutunukira bazajya bamutunukira we yigoreye hariya ni nakora kubwira rega uribuka batangira kutwigisha kutuzanira ibintu by'amabyibuka icyo gihe bari twigishije twiga mu bintu bya foreva ubu nta bintu hagiye njyamo foreva na tiyanisha bakakubwira bati bizinesi yawe urimo gukora ni iyihe uti mfite kakiyosike ncuruzamo amata wikoreramo cyangwa ukoreramo n'undi muntu tinkoranamo n'umugabo wanjye ajya kurangura nanjye ngasigara ncuruza ejo nkajya gucuruza nawe agasigara arangura ntabwo mushobora kujya muri vakanse ngo musigare umukozi teka da yabyiba akabimara bati rero iyo ntabwo ari bizinesi bati bizinesi nziza wakagombye kuba ushobora kuva hano ukajya muri amerika muri vakanse ugasigaho umuntu urimo kugutunukira we wibereye muri vakanse uri kurya ubuzima abantu bakabikora koko bigakunda za tiyanishi na za foreva nyine ko zimeze n'ibiriya bintu bavuga ngo by'amapiramide bivuze iki rero bivuze yuko nyine abantu benshi bashishikarijwe gukora bene izo bizinesi kandi ababigiyemo cyangwa se ababikoze uyu munsi nyine afite ubuzima buri sitade hariya hejuru ukuntu ariko urumva hari ababa barimo kuba kukuvunikira ni bwa bucakara nyine bwongera bukagaruka rero mubwiza reka tubashimire rero ku mwanya mutuganirije aya batuyemo wa sawa sawa mwakoze cyane abakurikiranye kino kiganiro turabashimiye rero mwadukurikiye ku kiganiro cya Megafex TV tunishimira kandi ko muhorana natwe mu biganiro bakore subscribe bakore share bakore like kuri channel zo nababwira iki n'ejo tuzo wowe ntabwo ujye ubikora ntabwo ujye ubibasaba oya ndabibasaba ariko burya ni umutima wemera biterwa n'uko babakombeza yewe ndwana no kubaha serivisi nziza noneho buri wese akibwiriza aho ni mu mahoro rero murakoze.